Kazuna kajya gutera ngo ariko bazi ura mugabo ziko yisekera muri kamera neza araza seka wagira ngo yakoze ikintu cyiza yakoze ikintu cy'igitangaza ntabwo yaraga ntabwo twa dukuye kumuvuga ariko rwose oya oya umva ni ikihebe kibi cyane n'ukuri pe ngereka mbabwire nanababwira abadukurikira n'abandi bazadukurikira n'ahazaza n'ukuri pe umutima w'ubunyamaswa tureke abantu kwica abantu mugenzi wawe uva amaraso nawe ukava amaraso bikumarira iki nubwo baba bagupromisinze kukwishyura miliyari na miliyari ntabwo ubundi wazirya mbese we n'ubundi imbere yawe hari umuntu wanyumye umuneke reka mbanze ndye nitwa kibasumba nanjye shaka neke ka kibasumba tuzane uryoshye kubi uzi ko umuneke uryoshye nka kibasumba nawe rero reka twakire mbada tugomba kumuzimanira basuzere sungu ntabwo mbaye ikizamera ariko ngomba kugitsinda. Hello guys, nkuko bisanzwe n'ibisi wa Bobo ngira ngo murabibona, turishimye turanezerewe ndetse nukuri dushimira buri muntu wese ugenda udushyigikira akareba ibikorwa byacu. Nk'izindi ndamagambo rero reka nsuhuze abantu bose ndetse n'abarundikazi n'abarundi abashinga ntahe n'abakenyezi n'abatambukanye genda basuhutse yego ndetse turasuhuje n'abari hanze y'igihugu cy'u Rwanda mudukunde cyane. Hari abantu benshi bajya banyandikira bakambwira ati ni ukuri turagukunda, ni iby'igiciro. Umuntu wese unkunda nta kintu umuhaye, umuntu wese unkunda ntaramubona byibuze ngo tubonane amaso ku maso ariko akambwira ati numva nk'ukunzi. Ni ibintu rero bitabonwa na buri wese, ni ibintu by'ingenzi cyane. Ni ukuri pe tunavuga ngo turashaka pe tubifashijwemo namwe, turashaka kuva kuri twa tuntu tw'uduhumbi tungahe tukajya ku bihumbi mirongo ingahe. So guys, mubikore tu natwe ubwacu tubone video yacu yarebwa na miliyoni. Why not one m kabisa tukabona video yacu yarebwe na miliyoni, mana we ze tuzatanga itsuro ry'ishimwe. Video yacu irebwa na miliyoni shiri sinkubeshye, nimba najya akanyarira nkagenda nkapfukama mu mazi, nimba nakorera he n'ukuri pe njye njyamubona ibitangaza ngo video yarebwe na miliyoni. Nimba babigenda nimba igihugu cyose cyadusharinze cyakora u Burundi budusharinze, u Rwanda rukadusharinze, Canada ikadusharinze, Amerika ikadusharinze, za Poland babandi bo muri mu Bubiligi, muri France, muri zino bihugu bya Malawi, Mozambique, Chad, Zimbabwe, abantu bari muri Australia, inshuti zawe ziri muri Mozambique. Ok, ngenda nashyushye ndi kureba 1M video yabonye miliyoni y'amaviews. Mutambyi wawe twemo tubasuhuza uyu munsi rero ni umunsi udasanzwe, ni umunsi nongeye kwishima ndetse tunababwira ngo twabazaniye umuntu mwakunze cyane. Mbese uwo muntu ni inde? Buri wese agomba kugira amatsiko. Oyashe tutarabantu tubatera amatsiko bya nyabyo, sinshaka duce twihuta cyane. Guys, rero mwabonye ibintu biri gucaho bicika, wenda tuvuge akantu gatoshye, sibyo? Ibintu biri hano hanze bya kazungu, kazungu ntabwo ajya gutera ubwoba.
kazungu mana we kazungu naga ya gutera ngo ariko bazi ura mugabo ziko yisekera muri kamera neza araza seka wagira ngo yakoze ikintu cyiza yakoze ikintu cy'igitangaza ntabwo yaraga ntabwo twa dukuye kumuvuga ariko rwose oya oya umva ni ikihebe kibi cyane kibi cyane nukuri pe ngereka mbabwire nanababwira abadukurikira n'abandi bazadukurikira n'ahazaza nukuri pe umutima w'ubunyamaswa tureke abantu kwica abantu kwica abantu umugenzi wawe uva amaraso nawe ukava amaraso bikumarira iki nubwo baba bagupromisinze kukwishyura miliyari na miliyari ntabwo ubundi wazirya ntabwo wazirya mbese we n'ubundi azavisheni buriya byarangiye agiye ku gisheni biriya yisetsa isheni za mukanda ntazongera guseka iranseka ari kutwereka ni uko abona ko turi kumukurikira naba ari hariya ku isheni ntawe uzakwitayeho nta n'uzamureba si ubwo rero rwose ari guta umwanya we nkomeza imiryango yabuze ababo yego abantu ni nacyo nashaka kugeraho turihanganisha abantu kazungu yiciye abantu abana babo nawe nyuma murira njye sinkunda kubira mba numva mita numva mpahamutse niyo mbona umuntu arira uriya mama yararize wumva yuko neza neza wari kubikurura mu magara ye wenda ni nawe mwana yarafite wenda sinirimba nkoresha ijambo riba ariko ari ukuntu numva ababyeyi bo baratubyara bakadutunga mu nda amezi cyane murano na madamu aratwite kugira ngo ubyare umwana utwite umwana sorry amezi icyenda umwibyarire banze umuntu muri amwice kwiri nta nicyo yamugize yo so karagaciyemo twashaka kwihanganisha abantu yaba kazungu yara yariciye ababo ni ukuri imana ibakomeze imana ibihanganishe nta kintu cyasimbura umuntu nta kintu twabona twakora cyatuma wishima ariko nyine imana ibihanganishe imana ibihanganishe sinzi ukuntu bije ntabwo nabishakaga reka tureke nahita njya kure cyane ya so bakunzi bacu rero turabakorera daily umunsi ku munsi byibura dukunda abantu batubwira ko bishimye njye buriya nta kintu kiri nibyo tutarakora nibyo tutarakora tuzabatumva hari n'abantu badusabye yuko turekura filime tutangira gukora filime mbabwira yuko rero proje ya filime iri hafi filime yitwa May 15 ni itangazo ngira ngo mwese muhane May 15 rero ni filime izaza ndacyari gushaka ubushobozi buracyari buke murabizi filime irahenda so iyo May 15 rero ni ubuzima bwacu ariko bucuritse mubyumve neza ni story yacu y'urukundo ariko narayicuritse ayo matsiko bibatera amatsiko yitwa May 15 ni itariki ni itariki 15 z'ukwa gatanu habaye ikirego muzayibona iyo seri yitwa May 15 cyangwa se 15 z'ukwa gatanu ni itariki nyine yabaye icyo kintu rero muzabona ni iyo seri rero nzabagezaho cyangwa se ndi gutunganya ariko amafaranga ni ikibazo amafaranga ni make cyane birasaba amazu nanasaba nimba wenda udukurikira umukunzi wacu waba ufite ikintu wadusapotinga inzu ibikoresho filime ikenera amakamera meza ikenera amagimbo ikenera amaterafoto ku bantu nyine bateye imbere so anything ushobora no kuba ufite ibikoresho simvuze wenda ngo biduhe ariko ukazadutiza katwemera kuzadutiza tugashutinga filime so twebwe hano rwose nta kibazo nta muntu rero wigira abantu tuzajya tubimfura nta muntu wigira agirwa n'abandi untije ratiyo kamera n'icyo bintu ni ukuri pe nagushimira nagusabira n'umugisha n'abavuga ngo umuntu arasaba none wowe wakwigira umuntu wese n'uwabonye akazi sheri abona akazi kubera ko ari uwakamuhaye nubona uburyo agura imodokari kuko hari umuntu wamuhaye akazi agakora akagura imodokari urumva muri iyo filime tuzadukenera amapartema hari abantu badukurikira bagira bo mapartema sheri sibyo hari umuntu waba adukurikira afite amapartema please I beg nabitinzeho
please nimba ufite apartema ukaba wayidutiza nukuri ubitubwire ubitubwire twandikire ubitubwire tuzayikoreshe muri filme tuzabashe kuyikoresha urumva bizadufasha bizatubera inyunganizi nyiza cyane so rero tutizirinze mu magambo akase ko wagumye gushaka bitunuza na vuba kwe n'akantu gahishe n'agaseke gafoni hari umuntu rero mwakunze oh my gosh so reka mbane nsomere ku mazi hari umuntu mwakunze cyari byivugira ko nubundi nuwawe ni wowe ugiye kumureba guys ngira ngo muramuzi mbanze muvuga izina ra cyangwa araza kwivuga bari mu introducing nyine ninde ni muntu ki nono tunanamuhamagare kuko ari hafi yacu yahageze ready nubwo afite amatsiko ariko yahageze twanze guhita tumubereka maze murebe kwanza mu byesho tunanabasuhuza reka ngira ngo ni umuntu wangiriye neza wangiriye umuwe akabona ukuntu umerewe akabona nyine nkeneye ubufasha uwo ninde rero ni kibasumba ni umukobwa mwiza cyangwa se ni umumama mwiza ugira impuhwe uyu munsi rero twifuje kuko hari abantu batwandikiye muri komenti ati muzatugarurire wa muntu ngira ngo rero uyu munsi tugomba kumuzana ari na hafi yacu ntago ari kure ariko nigera hano gukingira reka tumuhe ikaze ya ni kibasumba re muramubona rero yuko aje anatuzaniye amazibano ndakeka ko ari ayacu mwayibonye bakunzi bacu dore atuzaniye amazimano okay ni kibasumba muramuzi ngira ngo muramuzi nabanze yivuge muramwumve tubaye kazi muraho neza ku bafana bankunze yitwa kibasumba cyagoje isi yose kigahogoza n'abakunzi banjye bankunda n'abakiriya banjye bangurira imineke nkaba mbifurije umunsi mwiza wawa muraho oya manze murebe kwani murano kunasa neza hari umuntu wamenya ko acuruza imineke nawe ushobora gucuruza imineke wamara kwicuruza ugacya ukambara neza agashati keza akagofero ubundi ukajya gusura abantu erega buriya gucuruza agataro ntabwo ari ukwicuruza umuntu acuruza agataro akabona amafaranga ubundi akiyatsa akajya ku myako amahanga yose kigatitiza abakiriya bose bamufana cyangwa se bamuhahira so rero twaramukunze natwe kibasutura turongera kugushimira wadukoreye ikintu cyiza dushobora kubyirengagiza tugahita tubirangiriza hariya bikarangira ariko wadukoreye ikintu cyiza kinasumba twebwe akantu gato twakoze wadukoreye ikintu kuba umuntu ashobora kugira impuhwe ukagira impuhwe umudamu nkeka yuko ari bake bashobora kugira izo mpuhwe hari uwaza ngo muri kuntetaho muri kugira iki urumva ariko wowe byibura waratubonye imbere yawe hari umuntu wanyimye umuneke reka mbanze njye nakarengereka kuko njye nitwa kibasumba mbanze njye akarengereka njye shaka neke ka kibasumba tuzane uryoshye kubi uzi ko umuneke uryoshye nka kibasumba nawe rero reka twakire mbada tugomba kumuzimanira muryoherwe njyewe nago ndya imineke yarananiye urya byarananiye kiryoshye kubira wakwihangana ukarya kamwe hari ibintu ndya mbasha hari ibintu mbasha mbiye wabimbwiye ngo aza bikuzanira se ko nagukunze ndaza kukubwirira inyuma rero kubasumba twagutumiye
ngira ngo wabibonye imbere yawe hari kamera ntugire ubwoba ntabwo nitira regamo kibasumba ntabwo baba bafite ntugire ubwoba uganirize abakunzi bawe hari abantu bakunze ukuntu wisanzura ukuntu uganira ukuntu wishima urumva mu buzima busanzwe uri umuntu uri umurokore ko wavuze haleluya nyinshi ndi umurokore none kubera icyo wavuze haleluya kandi kantu k'amafuti gatonya nari nishimye bitewe n'uko hari igihe uva mu rugo ufite imineke myinshi nk'urugero kuko ngiye ariyo ncuruza nibaza niba igurwa ariko nyine nkashyira mu kwizera gerageza uvuge cyane kugira ngo bakumve hari igihe njya kurangura mfite imineke myinshi none iyo mineke myinshi nayireba ku bwanjye nkabona ko nyine batayigura ariko mu kwizera bakayigura cyane cyane ko namwe mwanguriye mwageza mugahita muhumbira inshuro zirenze icumi burayo narishimye cyane nifuza kuza kubasura shano kuri nitugira n'ubushobozi tuzongera tugutere iteka natwe tuzagusura urumva rwose natwe tuzagusura kuko natwe watubereye umuvandimwe niyo mpamvu twagutumiye iwacu hano niho tuba nuva ngo twagutumire kugira ngo tukwereke n'inshuti yuko koko wa muntu watugiriye neza wa muntu watweretse yuko adukunze ntacyo aduca reka twongere tumwereke abantu rero baragukunze bakunze ukuntu yishima bakunze ndabashoboje mu izina rya Yesu Imana ibakomeze bakomeze bankunde nibande kure bakomeze banakugurira imineke bambe umeze neri imbere nzamuke ariko se ikibazo ubundi mu buzima busanzwe ukunda iki mu buzima busanzwe icyo kurya se cyangwa icyo nakora cyo kurya njye nkunda kurya ibyo mbonye byose ariko byaba akarusho bikaba inyama ukunda inyama cyane bahuye cyane cyane noneho yirengeje umwagafanta babi bari akarusho umuntu asinzira neza fureshe akarota neza noneho mu gitondo nkabyuka njya muri niba ture nkahita njya no kurangura noneho ngacuruza ndi muri Yesu ubutani tugusura tuzakuzana inyama inyama nyinshi ku buryo uziteka rwose urumva ugakaranga uzi gukaranga neza cyane tuzagusura tukuzane inyama rwose twebwe rero nk'uko watubonye twebwe turi abantu bavuye kure ntabwo turi abantu b'ibikomerezwaho ya turi abantu baciye mu buzima bugoye natwe turi abantu natwe batangiriye hasi cyane aha n'ubu ntaho turagera turacyari kwishakashaka ariko mu by'ukuri ntabwo twagira ipfunwe ryo kwegera umuntu ngo dusabane twishimane hari abantu birya bigira abantu b'ibikomezwa twe turi abantu basanzwe baciriritse bo hasi dushobora kuza tukicara no ku musambi ntuzagire ikibazo ngo uvuge ngo mu rugo iwanjye se ngo hameze gute oya natwe urabona natwe aho tuba harasanzwe harasa neza nyine harasanzwe nta gitangaza gihari ariko nawe wawe tuzagusura uko hari hose ntuzigere ugira ikibazo ko wabize ibyuya se wagize ubwoba ntagari ubwoba uzi kwinjira mu nzu nk'ingi y'abakire reka bindenze reka natwe hari abaturi bakabona turaciriritse ariko nyine ni ku isi imeze abantu bararutana ariko nawe uri gukora nawe ejo uzabigeraho tunashimira abantu bakunda gukora bakunda akazi abantu bakunda akazi ejo n'ejo bundi bizagenda neza ejo n'ejo bundi uzatera imbere bizakunda uyu munsi ntibimeze neza ariko ejo bizagenda neza ni kestiyo y'igihe gusa ni kestiyo y'umwanya gusa kibasumba n'izihe nzozi afite abantu kugira ngo bumve nyine kibasumba ari n'izihe nzozi ufite mu buzima bwawe nyine mu gucuruza imineke n'izihe nzozi ufite inzozi zanjye mfite ngomba gukora ku buryo nzava ku gucuruza agataro wenda nkacuruza nka butike arangiza nkubaka muri Kigali arangiza n'umwana njya kwiga mu ishuri ryiza ku buryo numva ku mutima wanjye byinshimishije Imana igushyigikire murakoze nyine wenda nka butike
uwe utekereza ko nk'amafaranga yakora gutika arangaye nka miliyoni ebyiri iyo ntegeza akora butike kibaso zayikora umuntu akagenda akora buhoro buhoro nako bikagenda bizamuka ya nshimye umuravugira n'umufiyemeri suri umufiyemeri cyangwa urumama ufite umugabo oya yatubwiye ko afite umugabo ufite umugabo ndo mama w'umwana umwe ufite umwana umwe n'umugabo yego urumva rero nk'umumama ujya ku muhanda akamenya kwiteza imbere akamenya uburyo bwo gushakisha n'ukuri ni bake bakora ibyo ukora rero humura hamwe no gusenga Imana Imana izabishyira mu mugisha ushobora gutera imbere pe gutera imbere do ni gutya TikTok gakeye gakeye ko nyine bizakunda mu kwizera bizaza rwose bizagenda neza humura rwose bizagenda neza rero twishimiye uno munsi kuguhamagara kugira ngo twongere ba bantu bagukunze ba bantu barebe yuko nasa neza itambaye bya bitambaro ya myenda yo kuzunguza nyine kwambara kuri umuntu abari mu kazi kandi umuntu nago yareka akazi kandi aribyo bimutunze kandi wa mugani umuntu yaranje akazi ashobora kwitaho ashobora gucya kamera neza cya so kibasumba rero ni uyu nguyu mwabonye mwakunze cya gihe iyo twagiye kureba umuntu iyo turebe ibyo umuntu mukamwishimira turakwishakiramo kumugarura kugira ngo byibura nyine mumuganirize okay ngaho uganiriza rero saka nk'akambwira abantu nyine kabacanga busha njye ijambo navuga naganiriza abantu kimwe cyane cyane abakiriya banjye Imana ijye ibaha umugisha Imana ijye ibaha amafaranga nanjye bayanzanire ubona uko ncuruza imineke umeze naguke nzamuke ncuruze n'ibindi kandi by'umwihariko cyane cyane abantu bankunze nanjye ndabakunda cyane bakomeze bankunde ntibandekure kuko ni ukuri rwose bandekuye nagwa bakomeze bankomeze cyane cyane noneho abakiriya banjye by'umwihariko buriya bafite abakiriya cyane cyane namwe mumbere abakiriya ku mineke yanjye ukaba ubishyize hanze kuri kamera twakomeje kubera abakiriya n'ubu yawe utuzaniye rero ndeka tuhinira ahangaha twagira ngo twongere twereke abantu bongere abantu bakubone bongere babone ko kibasumba kuko ari umuntu uhari atari uvuga ngo twarahuye gusa birangiriraho hari umuntu ujya kureba umuntu bikarangirira ariko twe ntabwo ariko tubishaka turashaka uwo muntu tuzajye tugumana tuzajye tuba abantu abavandimwe tumwunguke nyine rero uyu twaramwungutse atugiriye neza mu muhanda none rero urumva umuntu kugira neza atakuzi uwo muri mideni ry'ubuzima so rero ni ibiganiro byacu n'undi nakagaruka twishimiye kuba tumira kibasuma ngo gisumba iki gisumba amahanga yose kigahindisha abakiriya imishyitsi bakaza kumaya n'amafaranga ya Yesu bero bwagumbise ku mineke ebare yafashe ya mbere akunda gucuruza nyine byatari bimurimo kabisa yaba twagiraga abantu nkawe bakunda akazi bakunda gucuruza abantu benshi bateye imbere kuko umuntu ari nateye imbere n'abandi batera imbere ruvanwe n'u Rwanda rutera imbere n'igihugu gitera imbere byose bijyana no gukora kwanyu kwacu bituma n'igihugu gitera imbere so rero turishimye cyane uyu munsi wifashe cyane wanzi nyine kugaragaza ibyishimo wanze nko kuvuga nk'utuntu tusetsa abantu nabonye yuko abantu baragukunda kubera ukuntu ukunda gusetsa ariko hano wifashe nyine nabuze nk'utuntu tw'utuntu nyine wabakubitiramo kugira nyine bishime ariko ubwo nyine ni ubutaha wenda kubera ko hari umushyitsi wenda wifashe ariko cyane cyane kishikaza
nk'abantu baba mama cyangwa baba koga wenda baba bafite amafaranga make y'igishoro naza nkabigisha ko amafaranga yabangana kose nkabigisha kurangura imineke bangiza bakayicuruza bakayizunguza bakabona amafaranga kuko ugiye uyicuruza ugenda wunguka wunguka bakazajya birirwa bicaye cyangwa se ugasanga wenda bari gusabiriza ikiza niko nabashishikariza kuza bakangana nangiza ngabagira inama ngabikondangura imineke nkabigisha gucuruza ariko ku cyifuzo cyanjye cyangwa se igitekerezo mfite nuko wareka kuzunguza ukagira ahantu ukorera ubundi ubu reka mubaze tugushakira ahantu mu gasoko ntiwakwicara ugacuruza utiriwe nyine uzenguruka agasoko nyine tukagushakira ahantu ukazajya uhacururiza byakunda byaba byiza byakunda ariko nyine biterwa n'amafaranga mba mfite nyine amafaranga make yose yakunguka mu mafaranga make yakunguka ariko se wenda niba ufite nk'ibihumbi icumi ibihumbi icumi ntago byacuruza kame mu wicara ibyiza ni ukugenda acuruza nibyo byangiyemo naho kwicara ngo ntegereze umukiriya ubwo se ubwo muguzi ubwo nayiriba nyine hano muri iyi zone harimo udusoko tugushakiyemo akantu tukakubakiramo ka gatara harya bakita agaki ni agatara cyangwa se wenda tukashyira ikimeza akameza tugushakira akameza n'akabanza tukakishyura tukakongera ku gishoro ukava mu muhanda wabyumva ibyo byaba ari byiza cyane munyongereye noneho mwarangura imineke ku buryo imodoka noneho yazajya inzanira noneho mwahita uva mu mineke ndikumva bishimishije cyane noneho mwacuruza iyo mineke nkagenda nzamuka nkagera muri ya butike ya nzozi yanjye indimo ushobora no gucuruza utundi tuntu atari imineke ubumva icyo nacuruza cyose kubera ko ndi ikibasumba ko abantu bankunda bose banyiyumvamo njye ntabwo nabura abakiriya abakunzi bacu rero ni rusi n'ubundi ngira ngo kibasumba mwamwumvise ariko ku cyifuzo cyanjye numva atari bubyemere ko yankundira akava mu muhanda akareka kubyo kuzunguza kuko kuzunguza habamo imvune habamo ndetse n'ibihombo ariko iyo ufite ahantu ukorera ufite aderesi rero icyo navuga ni uko ubutaha noneho muzamubona afite ahantu akorera afite aderesi murakoze rwose imana ibahe umugisha hamwe n'imana ntabwo turabishobora hamwe n'imana ngewe imana ntikinigima inyima kubera ko ndi ikibasumba iyo ngewe nkapfukama nkabwira imana ati mana uzacubaze ngo n'ikinigi nta kintu imana itambaye nta bintu byo gusubira utatu ntazaza urikumva tugakubitana mu muhanda nanone nari kuzuma na leta nta nubwo ibikunda batazanagufata kuzunguza iriya mineke ngewe icyo muzanegurira cyose nzacyicaraho kandi n'ibyiringiro byanjye kubera ko n'imana indi hafi cyane kandi kubera ko nkunda kandi n'ikibasumba nzajya mbona abakiriya kubera imana hamwe n'imana hamwe no gusenga imana idushoboza ikizadushoboza uzakizana niba dukora ubushobozi buke utangira ahantu ahita uva ngo uriruka mu mihanda banagufata uri umumama ugatakana ukaba wajya muri ugatakana ntabwo ari sawa ntabwo leta ibikunda so rero ugiye mu gasoko hari udusoko tutakenera umusoro mwinshi tudakenera ibintu byinshi hamwe ndahabona ahantu batanga bitanu bingahe si ibyo ku kwezi kandi wacuruje neza bitanu wabisora nabisora ok bakunzi bacu rero reka tuhinire hano ubwo ubutaha ubwo icyo kumusura ubwo kivuyemo tuzanza kwita kuri icyo kintu tuzagusura nyuma so rero uyu munsi twavuga ko hari umunsi mwiza twifuje kunguka umuvandimwe tunagira ngo tugire icyo dufashanya mu bushobozi bukeya natwe ubwacu nta kintu cyatari dufite ariko byibura amafaranga make dufite ashobora guhindura umuntu ubuzima agahinduka akaba umuntu w'igitangaza nk'uyu nguyu ufite kuraje w'umumama ukunda gukora anakorera umwana we
ntacyo atakora kugira ngo atere imbere umva nyine ni ikintu kingenzi cyane so rero turabashimye abadukurikiye reka tuzabonane ubutaha bye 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 bye